Yes, ikaze abafana bacu aho muri, abari muri Canada, America, Australia, abo dusangiye kabucungu muri Kenya, nabo twabaramukije. Cyane. Twabaramukije, Uwiteka akomeze kubana namwe. Abari mu Rwanda, abari mu Bugande, niyaha channel yanyu Hindukira TV. Mukozi w'amaraso, abantu muzamumugira ishyari gutyo kuko murimo kuntangaza cyane. Amaraso si turi kubasaba ibitoro, ibitoro birahenze, ni amaraso gusa, ntabwo ari igitoro, siko? N'urutoki. Igitoro icyo ari cyo? Igitoro. Si iki igitoro, si ikijya cyo mu nani? Cyo mu tuzi igitoro. Igitoro. Igitoro ni babishyira no mu itara ya ruguru. Igitoro cyangwa ni ibitoro? Ibitoro se zo bashyiraga mu Ibitoro ga nicyo gitoro. Kinyamurenge kirabananiye, kirabananiye. Twaje mu mahanga. Baje mu mahanga. Oya, nje igitoro akinanira sinabyumva. Aha nje murasi mbibwire, kandi se turi kumwe n'abashyitsi beza badusuye kuri iri kanisa ryo ntiriza risaba amaturo ngo cyangwa ngo rinyage. Ni ikanisa ry'abantu bagira umutima mwiza cyane. Ngahe mwibwire, duhere kuri uyu mumama, ibwire iri torero rya Kirisito kugira ngo dukomeze dusangire umukati. Murakoze cyane. Amazina banyita Nyina w'Inka Aline. Ndi umumama, ndubatse, mfite abana batatu n'umupapa umwe. Nkorera ku kinyamakuru cyitwa Abakeba TV Show. Mugende muhatugerere, muhadukandire. Murakoze cyane. Akabazo aho ngaho. Akabazo, numvishe mutuntu tubiri, numvishe utatwibwiye umurara. Umurara, umurara wa Nimba Kinyamwenge. umugabo n'abo bana ariyo mirara mwebwe, sinzi. Kandi ngo umugabo umwe, nimba musigaye mwiyongeza. Aho yego, uvuga abagabo baba benshi. Ampaye Ni ukuvuga inka, ko haba na umugabo ari wifi. Ni ukuvuga Komeza. ngo ndi umukobwa w'abitira, nkaba umugore w'abasita. Mwishwa? Mwishwa w'abasinzira. Mukaza mwibwirana Murara nk'abafurere. mukuru. Uhita uhera hasi kuzamura. Yego, nanjye se neza. mbibwire? Nawe urumva uraza kubikora Reka nk'uko mbibwire twabikoze. kugira ngo mwumve ukuntu baza bibwirana mu Kinyamurenge. Nubwo twaje imahanga, si iwacu, niho tumanitse amahuzu twese. Njyewe amazina nitwa Christophe Murame, ndi umuheto. Agusubira kumvisha? Ndi umuheto wo kwa Nyabujara, papa akamwita Muziga Mfizi John, sokuru ni Sebazima Daniel, Daniel wa Mujabika, Mujabika wa Rwakirizi. Tukaba ni abanyazuru, ariko njyewe nakuriye Inyawarimba, aho bita Minembwe, nkaba ndi umwishwa w'abanyabyinshi b'abagabo. Tukaba tumanitse amahuzu nk'abandi bose. Bayamanitse muri Kenya. Mama, niho tugeze, yibwira abantu, mwibwira abantu ko mudakeye, mushiremo gakamorare. Turakeye cyane. Ikibazo, imbeho yabaye, Nairobi hazagenda hahinduka. Kirima yashajije. Kirima Pole sana. yashajije. Akabeho kabaye. Ngahe twibwira. Nje nitwa Niyonteze Joyeze, nkaba umukobwa w'abatura, nkaba umwishwa w'abahinda, ngashakwa mu bitira. Ndi umumama w'abana bane n'umugabo umwe. Ariko ku kantu Arakicwa. umugabo umwe. Umwe. Murimo kwiyongeza ino. Ubu nyine bafite benshi. Mpaye nka abo ni abagore bahuye n'amadafari, batahuye neza. Bahuye n'ibikuta ahubwo. N'ibikuta nyine. Aha dutangire, twatangiye, nje ndababazaga nicyo cyanzanye mu Oya, natwe mihanda. Tuguteze amatwi. Icya mbere mbaza, muri aba mama wenda, ikintu mbabaza, inyungu z'umukobwa ushakwa n'umusaza ku nyungu y'amakuta, mwebwe mubona biterwa n'iki? Nk'abamama mwubatse, nimwe mufite experience yo gushakwa n'abasaza bakutse amenyo. Oya, tuba abasaza bakutse amenyo. Aya, ubu ngubu bari mu gushaka ifaranga. Ubu nyine kuragira ngo baracyashaka intuze ni ifaranga. Abantu bagenda bave gushaka ifaranga, bakunda abagabo, shaka abagabo nyine bato. Icyo mbaza, icyo mbaza muri ibyo, uri kwamubona gusa umusore ngo mu gatatu, kandi abashatse abakecuru bagira ibibazo bigera muri bine. Icya mbere ni ukuryama ukerera. Abashatse abasaza. Abashatse abakecuru bo hanze, icya mbere ni ukuryama ukerera. Abari kuri Waba uvugira telefone kuri nyine. telefone. Icya kabiri ni video call, ngo bamenye aho uri kugira ngo utamubesha. Amenye ibyo urimo. Icya gatatu, Mbese ni uko bamaneye ku telefone. ntakubura online. Ko Kandi bafunzwe. icya kane ni ukubura kuri kamera y'ikanisa. Itakuboneka kuri kamera y'ikanisa. Uyibuze ni uko waboneka. Uwabuze ari intambara. Ugomba Icya kuhabona. gatanu. Bamenye ko wasenze. Icya gatanu, akubwiye ngo mama arwaye ihoma i Bugande, ugomba kugenda kubera ko tike si iyawe. Si yawe, ni yiwe. Mbese barabakoresha. None iyo umugore yafashe responsibility, umugabo aba yakenyeye, siko bimeze? Ariko bariya bari mu gusa nkaho nibo None bashatse, barashatse. nibo barashatse Noneho- ntibashatse. Kera tukiri iriya muri iki gihugu turengutse iwacu duturanye, bakaza bavuga ngo ba sugar mummy. Muzi icyo ari cyo? Oya. Ba sugar mummy ni ba bakecuru abana n'umwana yobyara. Umugore wenyine wabyaye yararengeje ménopause muri Bibiliya ni Sara wenyine. Icyo ndimo kizi. Urakizi. Ariko nk'aba ngaba, uvuye muri Baharutuku akaryosha agasanga inyakati yaramusize. Uri mu gusanga bamwe Yesu we ni ayo mafaranga nyine. Ntiwabonye umwe kitengera yakubise kiriviti iri gukera amayirima, kandi ga biriya birato muze mwambara bifite amenyo, biza bisaba umuntu k'umuntu Umuhanga, ugikomeye. Ugikomeye, ugifite amaraso mu maguru. Utaragira utaragira amaguru, ugifite imitsi igororotse, ugifite akandagira imitsi. Umutsi ukaza ugendera nyine ku rukweto. Oya, ibyo turabinenze, turabigaye. Turabigaye. Umusore akamasha kuri WiFi, yewe WiFi urimo kuyikora. Abasore ga mwabaye abashango. Umusore ari kuba afite imbaraga, akananirwa guhaguruka ngo ashake ifaranga, ashake umugore, umukobwa mwiza hano yitoreye, namara amuzane. Noneho kubera kuba uburegerege, bigatuma baje gukururaga abakecuru bo hanze kugira ngo babatunge. Nimuhaguruke Mwana we, mukore. uzoturindire mu nkambi. Nuko amakuru ameze. Nuko mwabaye Ariko abashango. hari ikintu nza mbona, nimba ari inzu ukiganje nyine kuba. Dore rero twari tuvuze iby'umusore, tuvuga ibyo ku mukecuru nawe agira ibintu bine na neza. Icya mbere ni ukuza akihisha iminsi azomara hano, ntihagire abandi bamubona. Ntaboneke. Ntaboneke, kubera umuhungu ntari proud yiwe ko bojana mu ibarabara. Ni umukecuru nyine. Ni umukecuru. Urumva ni mukuru. Noneho nk'utu tuzina baza bitana ngo zashu, uriya uwo mwita ngo iki? Chou baby. Uriya mukecuru. Tuba yaramukunze. Ni ifaranga. Aho nubwo ari ifaranga, Izo faranga wabaye akaregerege. Icya mbere, si umuntu mwokwicarana Kera kuko wemeye intege nke, twicaranye. kera kuba wemeye intege nke Si zawe. umuntu mwokwicarana kuko twicaranye ngo umubwire ngo ndajya kureba akabunga. Ndiyobye. Ngo se ngo uri umuju we, Iyo kubera ko nayo- iyo nyakati yarayirenze. Ibyo ntabyo. Icya kabiri, iwe noneho hano mwobana aba afite mentalité z'umukecuru, murangiza kurya akamasinzira, akaguta wenyine. Akaba arahunye. Kubera ko ni génération yazo, ntacyo uza kumubwira. Ese none baza bahunye, ahunyije ushobora akamucika. Aba bahungu ga bazabonka nanone, kubera ko n'abana ba nyina, siko bimeze? Baje ku mashereka. Yarega abahungu b'uturegerege. Pole sana. Abahungu b'uturegerege tubaye tubabwiye ngo bareke gushaka abagore bakuru bo hanze, bahaguruke bakore, bashake ifaranga. Kandi kiza abafite ifaranga zo Ntiyoreka none se umukecuru yoreka kumumenera, agira uko yari n'izindi yarashinze. Zaha muri karitsiye biba bifite ifaranga. Noneho ubwo bo bagenda bafite inani, baje hanze kubera uko bafite inani, baba bareba imbere ashaka amafaranga Kandi abarimu b'ikanisa bumva aho buza bikiri ibintu mwaba mumuziranye, ngo ushaka ngo kudashaka ngo hari umugeni akamakuranga cyangwa ikishinge cyo mu ikanisa gishaje. Ati Noneho urabona iyo umuntu amaze gukura aba asigariye ku myitwarire myiza, kubera ko biriya bibi byose abiciyemo. Yarabirenze. Yarakonje, amaraso yarakonje. Byarahetse nyine dodo. Iyo nyakati iba yararenze, yarakonje. Noneho ku buryo agasigara ku bintu bigera muri bitatu. Umukobwa w'umunyamurenge bose bamurebera ku myitwarire, bakamurebera ko atagira ubukene bw'umwuka. Ubukene bw'umwoko murabuzi. Ni ubwanzi. Abanyabuvira pole hari bumwe twigeze nubwo bwa mbere. Umunyabuvira uwo nguwo niwe wabucumba ahubwo. Nibwo amabi murayazi, hari aho twashikiye tuvuye Ibuvira. Ni ngutubi ku buryo neza urya nka 18. N'inzara ya ruguru, umusore yageze aza avuye ruguru yaraba ku bishyimbo, wamukubitira imikeke hariya, wamushyirira umutsima turi uko aza amakara. Bagiraga ubukene bw'umwoko. Ariko uzi abashitsi twakiraga. Oya wenda ni mwanyu, ariko jewe mwo nashikiye si mwanyu, ugambuza uko nakiriye iyo shikiraga mwanyu. Abanyabuvira bakiriye abashitsi benshi, noneho urukundo rurashira ruhe nyine basigarira kujya gusa. Abashitsi banyu murenge tugira defo azamajyama na sandorari akamagiga ishobo. Umva cyavugega abasirimu bazavuga ati yewe mufite kankoto. Ujya niwoshika akaguha $10 akavuga ati yewe ndacyafite iminsi 3 hano. Kandi Ibuvira naho buri kintu cyose barajya. Byari iviri. Byari iviri, ikintu cyose muba mugomba kugihaha. Kwa musaza umugore yaje cyangwa nk'impunzi n'abana mu nzu akenyere ku mafaranga akaragenda. Yemwe subscribe share turabinginze. Bagerageze kurihindukira. Mwami guhindukira twaje guhindukiza abantu. Amaso bakanda ishaka umutima ngiye kubabaza kubera ko nzakivuga ataricarana namwe, ariko Yesu yankubise icyo yamfubise umugisha. Imvura nubwo yaguye nyine ariko ni umugisha. Ndabaza kari amariba y'imibimuga bari muri mu kwambara mu ikanisa. Nsubiremo nimba mutari kumva. Kari amariba y'ibimuga bari mu kwambara mu ikanisa kandi ba protocole ukamusanga hano hose ni hanze ngo nje ngo ntankuvungira ngo taye ngo wamuyibaga ngo nje ngo ntankuvungira. Hari umudiyakoni, hari umugore w'umudiyakoni mubi wari wabona wawicaza. Uzorebe n'akabari ntikaza gacuruzamo umukobwa mubi. Oya abakana nyine hajya atagira akabare, hari amategeko y'akabare, uriya n'ikanisa rigira amategeko yaryo. Akabare kabaza gashingira ku mukobwa mwiza. Kubitaho ikigore kijabaraye kimeze. Oya kwambara ukikwiza se ni ngombwa ngo ube mubi. Oya turuzi kuriya barabagira kucyo yamara ibaye. Hari uwaciye hirya aba yamubwiye ati none ubwo twagutoye uri mwiza kandi nuca muri uza wambara kujya uza wambara nyine ariko uzatwambarira wambare neza ko yokagombye kwambara kwa kundi nyine kandi niko abazi uko abo yayicaza nibyo bashaka. Kuriya no kwica abandi bantu ihaki. Oya murabishimye ngaye mumbwire ko urabishimye. Oya ntabwo tubishimye. Igituza cyose ntabwo tubishimye, ariko kuriya ababyambaye kuriya azi uko abicaye mu rusengero hariho bamwe babishaka kandi bagira defo yo gukereza bene abo bagore mu ikanisa na twa turata tuba dufite amenyo gutanga sadaka ni ugenda kandi iyo sadaka ariko muzamubanga amabirenze pole sana tawe tuvuze kandi tuba tubona muzamubisha ibintu gahunda y'ububebe biriya muzamubangamira abantu gahunda y'ububebe muzamubisha ibintu cyane oya pole sana hari abo ngurure umutima wayo mukuru ariyo ngurure hari abo zakujije pole sana ariko abenshi ntibageze haruguru cyane. Okay, icya kabiri nk'imyitwarire tugiye kuyivugaho nimba ari nkunda kwitegereza ukareba nk'uriya muntu wambaye igitenge kimwe comuhanuka nkahari imbere yawe uriyiwe nanjye nzamugaye kamera ziba zihari. Oya uriyiwe turatumva igitenge kimwe ni kuko kwambara ijipo ipantaro igitenge n'igitenge uba wambaye ijipo gayo ntiyo guhurubuka kakurya ukagira amahirwe make kuko bibiri byo guhurubuka bibiri byo cyane kimwe cyo gusiga. Oya kimwe uko cyo guhurubuka niko bibiri byo oya muri comment bandike comment oya yarukuntu tweka icyo munsi bashweka icyo waruguru kigafata icyo munsi. Oya uko kimwe cyo guhurubuka niko na bibiri byo guhurubuka kandi bibiri byombi byo kwama biguhurukira rimwe. Wovuga nyine uko abana bakugezeho ariko icyo kimwe icyo keka ari umuyaga w'indege bibiri direct cyane keka ari umuyaga w'indege. Aya abatumeneye amavuta oya bibashigikira yabashigikire jewe oya abumvisha igitekerezo cyawe bandike muri commentaire bona ntari ariko jewe hari ibindi rero nabo bose batwambarira ibitenge hari ibindi nabo bashaka bakazambara kimwe nta kibazo. None se hari ibindi nabonye, kakura nimba ari inzu zubishima, nimba ari inzu utazubishima, sorry, kakura nko gufuga inzara mu zindi ni ukuri zikamuzigera umuntu gusangira nawe gatimba azabanga yobasha kwimanyura azagira kuriya bagira ibibazo ndukoze ubabona kuriya amatora amatwi no gusasa ngo musigaye mushashisha inyoko none Yesu we uzoturinde tutazosigara mu butayu usasisha inyoko ariko nta kibazo usasa neza twagize uwo gusasa n'uwo gucunga kubera ko ntubivanga iki kiziba kitaca mu mazuru kuko mwatangaje cyane ngo twagize uwo gusasa n'uwo gucumba kandi uragura ibidasa nyine kubera uko ubuze uko inzara zawe zidasasa zitemerewe gusasa n'uwo gusasa ariko njenza ntinya umuntu uraye muri iyo nzu nti wo mumena amaso kandi umuntu usinziriye gataza yikontorora bazarebe neza tuzova muri iki gihugu bamwe barabaye ibisuga byabaye kure basigaye babigendana ahangaha mu nzu zabo tuzova ino bamwe barabaye ugerera mu gikoni umuntu azaba yakumvishije ni ukurarana amadineti ariko ni nako abagabo bafite amadineti tuzo tunabigendana mu mwana noneho hari n'ikindi nabonye hano muri Nairobi k'ababyeyi bakubita umumera umugore umumera neza kandi yamara agasenga gusenga mu banyamurenge turamutenze tumutenze mu kanisa turamutenze hano kurihindukira uwo muntu aba yataye umuco ntaba akiri umunyamurenge ayiwe umwana w'umunyamurenge w'umukobwa agasohoza umumera wa kabiri wa gatatu ni umunyamahanga nimuzomura nawe muzamukubita kugeza zimuvuyemo uwo nguwo ni umunyamahanga ni uwo gukubitwa icya kabiri bazamutahana aje muri twiza icya kabiri ni cyo kibazo kiri mu gufata abantu bamenyeho ari amaruye amavuta ko umuntu w'umugabo akitesha agaciro bingana kuriya abenshi bashumje abantu igihumbi ufite abantu bagukunda ufite aho washatswe ufite n'umuryango wawe uri kumva n'isi n'isi menya amavuta arimo kumenera amavuta rirasinyara noneho kibaza ngo yewe ijwi nimba ari iy'imbeho ryashatse kuba nkari keya nyine muzamuke morale gusa turi kuyagaza ariko ntayo iraza buke kaba abantu ugasanga imyitwarire uko tumuzi niyiga siko tumuzi n'akazi rimwe kandi bazavuga ngo umukristo muzamumenya ariko ku mbuto ze imbuto agenda yera bakamatwerera ibitumbwe mu minsi 6 ku cyumweru bakabazanira intuzi ibyezi ariko bamureba mu ikote n'amadineti ukazamubwira ngo marayika aramujana ni ukubera yuko batakiremana za ndirimbo zo gushimisha nazo bakuriya nazo zigira amavuta kuriya twagize abakristo ariko batari imfura nubona umugabo wabaye umukristo utagira ubufura aba yaramenye amavuta kuko iwacu urabona iwacu twagiraga abapagani benshi ariko uzi uko kera iwacu twagiraga abagabo yakubita umumera gutya akamuvuga ngo nkugabiye inka abana bawe ntibakicwa n'umwuma ariko aho ubukristo bwaziye sinzi ukuntu ubu byagenze nimba abantu bazirubura mu kanyanga oya ye ntimukirubura ahubwo muzakizwe kugira ngo mukize n'abandi aha mwandike yewe izo komenti zanyu tafazari bagire vuba batubaze tuzagaruka twinginze iyo mitima y'urukundo cyane cyane bavuga cyane nayo tuyamamaze bayitwa abakeba TV show abakeba mu kinyamurenge mwama muhindukira uzi umuntu wagiye kandi w'ibyo bintu navuze yamagaruka timukongera kwambara ibimuga by'amahoro urabona mu busanzwe kugira ikimuga cy'umuntu ni impanuka ariko kugira ikimuga cy'amahoro umupasiteri umwe yaravuze ngo bari mu kugira ibibazo ngo bakagira ikibazo cyo kugura umwenda ngo bamara kuwugura ngo baheze umugabo naje gusonesha ngo bakagenda bakawuca ngo bakawumara bakawubaga ugasanga ifaranga zawe zipfuye nabi noneho hari ikindi noneho nabonye nimba ari amahuzo nimba ari matera umuntu akaba ayigura kugira ngo azose n'uriya mukobwa tuza tubona ku televiziyo ari amahuzo sinyavuga amazina iriya pudere oya amahuzo mama ari amahuzo kugira ngo atere kuri uriya mukobwa wundi ateye muri ayahe muzamuyagura bamwe na bamwe simwe mvuze rwose. Kuriya ubwo uzi Satani mwacumbikiye mu mitima yeme. Ni Satani. Ngaho gira icyo ubivugaho ma. Amahuzo nta kibazo cyayo. Umwambaro ni umwambaro. Umwambaro ni umwambaro. Ntabwo mwumvishe ikintu yavuze. Umwambaro ni umwambaro. Tukureka umwambaro ni umwambaro. Mwabimenye se? Mwandike muri comment timwumvishe ibyo Abantu navuze. bagenda, umwambaro ni umwambaro, bambare base baberwe, neza, base neza, bari ku bikorego bari ku bushake. bushake. Ugende mwambare umwambaro. Muse neza ubuturage. Kuko bari ku buturage. None hari n'ikindi mbona nk'umugore yagize ubukene bw'umwuko, ahubwo bagira ubukene bw'amafaranga. Icyo kintu. Abo ngabo bagende babireke. Abo ngabo bagende babireke. Tuguhere ngambwira nk'umuntu ngiye kukubaza ibibazo bibiri. Icya mbere uko umugore ufite ubukene bw'umwoko, icya kabiri umugore wanga abashyitsi akamukubwira ngo shu, ngo murumuna wawe yaje, ngo ejo ngo nitayisohoka, ngo we ngo uzoyisohoka, Uwo ni umutima mubi. ngo hakika. Uwo ni umutima mubi wo kwa Satani. Bagenda bazakunda abantu bose. Umugore nimba Imana yaraguhaye ibiryo ugaburira abantu, nibishira Imana izatanga ibindi cyane. N'undi yakankoto si izomumara iminsi yose, azomara ku isi cyane. Muza mucumba kandi umushyitsi mumwiyegereze. Mumwiyegereze umushyitsi kuri muri Nairobi ntawe uzoba ukijya mu nzu y'umuntu atari yishumu yeme ngo mwagiye mu vire birahari. Abafite amasumu nawe bagende bayareke, twicwa n'intambara, use twicwe n'amasumu, bareke. Uraga umwishe uba umuruhuje, kibaze babimenya iyo wishe umuntu uba umuruhuje. None niwe uba usigaranye urubanza, uba wishe. Bagende bareke dusigarane intambara imwe nayo turayirwana. Yewe muhindukire, ni ukuri twaba tubasaba kandi n'abari muri Amerika mugani wa Pawulo ngo twumvishe amakuru yanyu babavuga bati mu gusoma za zandiko twabandikiye ngo muhindukire kandi yemewe abava muri shift mukora subscribe tutabuze akazi mukora mworira reka kareke. Nari kuvuga ubuzi icumi mukora hari abo bazungu, ariko bazoba barushe, nubwo muzoba murushe n'ibintu bidasaba, ni urukundo gusa titubasaba. Amaraso aracyatembera, mukande bigende, mukomante, mutuzanire ibiganiro aho ngaho, icyo mwabonye kitagenda mukivugaho, tuzoza tukibasobanurire neza. Nakagaruka cyawe cyawe.